Yeah,
kandi bidakunda kumwihangana mbona bari mu nzu cyane ko umugabo wasize turi kumwe rero kunesha mutwana none akubwiye nyuma umuhungu ndamushaka amafaranga soko nari niteze ko ari ikintu bazansubiza ariko sindakubwisha yageze igihe bashobora kujya bashobora kuryama nabyisanzemo nyina sinzi ko ari kosa gukunda nagize ariko ndarushye nyuma yaho bivanye na business twakorana na se umva ko ngiye mu nindi business y'ukuntu nawe urabyumva nshiramo amafaranga nshiramo buri kimwe ubyumve ngo kiriya kizu cyose wabonye hano ubwo nari ngifise wo kukibaho mbere ko nazambahamagara ngo munabare irunguriranyishe ariko hageze igihe numva ko ufise intare turabyumva nawe nimaze kunsaba ko ataha ko yari amaze igihe kinini imyaka ine ndamureka araza muri afurika ariko sindakubeje ngaye ndicuza impamvu naramwemereye ko ataha nagifata telefone zanjye se wiwe ibintu yakoze muri business umva nakavuyo gusa ntibigeze bama ntibigeze bongera kumpa raporo nicyo kintu cyanzanye ejo sinahuburaje numva ibintu byakozwe mu Burundi birakazi none bisigura ngo wahombye business uhomba n'umugabo shane atari nuko nyine nahombye bibiri ana bibiri kandi cyarimwe ubu rero njye singiye kumubura ngo agende tucanzane ejo ariko sindabitahura ukuntu wahisemo gushikira ngaha mu hoteli kandi muhira harahari haragaragara impamvu yawe washikiye ngaha shanje ndafite impamvu zanjye byatumye nshikira muri hoteli ikintu cya mbere nawe urabizi urabizi neza inzu zanjye ntaranshikiramo nazipangishije kandi niba ibintu byanzanye sinshaka ko bamenya ubundi biba bigoye ko bapfa kumenya ahantu uba cyane ko nshaka kuba ndi no mu ibanga ariko rero ntibigeze mbwira byageze ku akazi ejo kandi kameze neza vraiment ndi muganga ndakora ndashima imana ari shuwa ryohewe urasi icyo gukora tugiye ko kino noneho urabona ba biliyoni y'akazi reka sha urabizi banzureye ntibigeze mbwira n'icyo ufata bimeze bite cyangwa nawe kumbura usigaye wabaye mu rukore reka nubwo warakije unywa amazi wamamagara ntera ubwoba ndatekereza kuza kureba ikintu ugomba kumbwira ibyo kunywa ashaka gufungura sinari ndabyitayeho oke mbwira rero cyangwa oke uwo numa cyangwa nyenda baguhamagara rero bwishyura bagufasha genda baguhamagara nawe ashobora kubwira Amilia kuri kurakora aya masaha abandi bari hehe none we kwashimye kubandanya akazi
kandi abandi batashe wanabonye kuyiraza byo babita byo ejo mu gatundo bajya bishira ama umuya heze cyiza muri biro ndaguhaya ni maheruje kuguriye sivyo none
Ne aha narumwe. Umuntu yo kura mate. Ushaka mate? Ya ya mate nyine hano. Umushake pa kumubona ataruko nagatwe ka usohora umurango Bazovi. Yes boss. Cyashobora kuba se oya ntabwo bise asa nawo bishe uyu muntu rekaze juna ndamubaza nawe ubundi yaba ari umuzuku uyu muntu